ndashima Yesu wawubambeho. Oh, umusaraba niyo ndirimbo yanje, niwo bendera ryo gucungurwa kwanje. Oh, wampesheje ubugingo budashira, nashima Yesu wawubambeho. Umusaraba niyo ndirimbo yanjye, niwo bendera ryo gucungurwa kwawe. Wampesheje ubugingo budashira, ndashima Yesu wawubambeho. Umusaraba wa Yesu, umusaraba wa Yesu niwo ndirimbo yanjye, niwo bendera ryo gucungurwa kw'abera. Oh, waduhesheje, oh, waduhesheje. Ndashima Yesu, ndashima Yesu. Umusaraba w'umwami we, umusaraba niwo ndirimbo yanjye, niwo bendera ryo gucungurwa kwawe. Wampesheje ubugingo, haleluya. Ndashima Yesu wawubambeho. Haleluya. Duhaye agaciro mwami ibyo wakoze, duhaye agaciro imirimo y'amaboko yawe. Uri umukozi w'umuhanga, uri intwari mu ntambara. Duhaye agaciro mwami ibyo wakoze, duhaye agaciro imirimo y'amaboko yawe. Uri umukozi w'umuhanga, uri intwari mu ntambara. Duhaye agaciro mwami ibyo wakoze, duhaye agaciro imirimo y'amaboko yawe. Uri umukozi w'umuhanga, uri intwari mu ntambara. Twebwe twibutse iminsi ya kera, dutekereza imirimo y'intoki zawe. Twibwira ntabwo ibyo wakoze, dusanga nta mpamvu yo kwiyumanganya. Tukura muri amaboko. twebwe twibutse iminsi ya kera, dutekereza imirimo y'intoki zawe. Twibwira ntabwo ibyo wakoze, dusanga nta mpamvu yo kwiyumanganya. Tukura muri amaboko. Duhaye agaciro mwami ibyo wakoze, duhaye agaciro imirimo y'amaboko yawe. Uri umukozi w'umuhanga, uri
kavukire yacu ntiyatwemereraga kuba abo turi bo uyu munsi. Kubw'umutima w'imbabazi Imana ifite, umuseke waradutambikiye. Kavukire yacu ntiyatwemereraga kuba abo turi bo uyu munsi. Kubw'umutima w'imbabazi Imana ifite, umuseke twese turirimba kavukire yacu, twese kavukire yacu. Kavukire yacu ntiyatwemereraga kuba abo turi bo uyu munsi. Kubw'umutima w'imbabazi Imana ifite, umuseke waradutambikiye. Twebwe tuzahora tuzirikana ibyo wadukoreye, Mwami we, ibyo dutunze byose tubikesha wowe. Waratubungabunze uturindira ubugingo, nitwaba umuhigo w'abanzi bacu. Tuzahora tuzirikana ineza yawe, twibuka ibyo wadukoreye. tuzahora tuzirikana ibyo wadukoreye, ibyo dutunze byose tubikesha wowe. Mwami we, waratubungabunze uturindira ubugingo, nitwaba umuhigo w'abanzi bacu. tuzahora tuzirikana ineza yawe, twibuka ibyo wadukoreye. tuzahora tuzirikana ineza yawe, twibuka ibyo wadukoreye. Twibuka ibyo wadukoreye, imbabazi zawe nyinshi, twibuka ibyo wadukoreye. rwawe ruhoraho, Twibuka haleluya, ibyo wadukoreye, ubuzima waduhaye Mwami we. twibuka ibyo wadukoreye, twibuka ibyo wadukoreye. Wacu Yesu ajya kujya mu ijuru, yadusigiye iri sezerano. Wagiye kwa Data kudutegurira hacu, baho azaba natwe tuzabeyo. Iryo sezerano turarifite, n'ukuri tuzabayo. Mwami wacu Yesu ajya kujya mu ijuru, yadusigiye iri sezerano. Wagiye kwa Data kudutegurira hacu, baho azaba natwe tuzabeyo. Iryo sezerano turarifite, n'ukuri tuzabayo. Umwami wacu Yesu ajya kujya mu ijuru, yadusigiye iri sezerano. Wagiye kwa Data kudutegurira hacu, baho azaba natwe tuzabeyo. Iryo sezerano turarifite, n'ukuri tuzabayo. dutegereje iryo sezerano twihangane. bitinde bitebuke, Yesu azaza induru mu buzima tubamo.
tuzibera mu mahoro dutegereje iryo sezerano twihanganye bitinde Yesu azaza induru ubuzima tubamo tuzibera mu mahoro kubw'iryo sezerano ntabwo dukuka imitima kuko umwami ahorana natwe ibihe byose kubw'iryo sezerano Yesu yadusigiye ntabwo tujya dupfa gukuka umutima mu makuba tubaho urupfu tuzabaho na nyuma yarwo dukomeze tubeho ntabwo tuzapfa ahubwo tuzarama kubw'iryo sezerano Yesu yadusigiye ntabwo tujya dupfa gukuka umutima mu makuba tubaho no mu rupfu tuzabaho na nyuma yarwo dukomeze tubeho ntabwo tuzapfa ahubwo tuzarama mu makuba tubaho no mu rupfu tuzabaho na nyuma yarwo dukomeze tubeho ntabwo tuzapfa ahubwo tuzarama haleluya tegereje iryo sezerano twihanganye bitinde Yesu azaza tubamo tuzibera mu mahoro tegereje sezerano twihanganye bitinde bitebuke Mwami Yesu azaca intambara zishire tubamo tuzibera mu mahoro iby'amaso yacu atigeze abona imitima yacu ntibitekereze iby'amatwi yacu atumvise ibyo ni iby'Imana yaduteguriye iby'amaso yacu atigeze abona imitima yacu ntibitekereze iby'amatwi yacu atumvise ibyo ni iby'Imana yaduteguriye iby'amaso yacu atigeze abona imitima yacu ntibitekereze iby'amatwi yacu atumvise ibyo ni iby'Imana yaduteguriye twebwe dutegereje iryo sezerano twihanganye bitinde Yesu azaza ubuzima tubamo tuzibera mu mahoro azaca intambara zishire dutegereje twihanganye bitinde bitebuke Yesu azaza induru ubuzima tubamo tuzibera mu mahoro dutegereje iryo sezerano twihanganye bitinde bitebuke azaza induru ubuzima tubamo tuzibera mu mahoro mbese hari ibyo yakoze nawe mu ruhande rwawe turabizi twumvishije inkuru mbi twagize ibibazo bitandukanye ariko nanone turashimira Imana rero uyu munota umwe nawe bwira Imana ishime Mana turagushimiye mu izina rya Yesu turaguhimbaje
nubwo twahuye n'ibibazo, nubwo twahuye n'intambara muri ubuzima, umuririmbyi yabivuze neza, aravuga ngo ntiyazabura intambara nta nubwo amahoro azahoraho, aravuga ngo kuzageza Yesu asembyeho urupfu n'ibyaha. Turagushimiye ko tukiriho mwami kandi turi mu mugambi wawe. Turabizi neza ko kuba tukiriho uyu munsi mwami hari ibyo uteganya kudukoresha, cyane cyane ku nyungu z'umurimo wawe. Kuba twageze mu nzu yawe mwami, turazirikana neza watugiriye, turazirikana uburinzi waturinze, turazirikana hariya hose twaciye tukabona kugira neza kw'Imana, turazirikana iriya mitima wahumurije yari yakomeretse, turazirikana bariya bacu bahuye n'intambara mwami ukabana nabo. Mu izina rya Yesu turagushimiye mwami. Gitondo cy'uyu munsi wa none twongeye kuvuga ngo biherwe icubahiro ibyo wakoze byose mwami. Tugeze mwanya mwiza n'ubundi Mana wo kongera kugushimira, tunarambura n'ibiganza byacu mwami, tugutura n'amaturo yishimwe. Mana data wa twese uri mu ijuru, buri wese ubizirikana wabitekereje akaza arambura ukuboko kwiwe, n'umuha umugisha mwami. N'abandi bose batagira icyo babona mwami bagiriye neza. Turagushimiye ko twumvise kandi ugiye kubana natwe muri gahunda zose ku bwa Yesu mwami n'umukiza wacu. Amen. Twakiriye mushumba yarahari ndetse n'umufasha we, nibo bari butwigishe ijambo ry'Imana. Reka basuhuze iri teraniro barambure ibiganza. Turabishimiye cyane kubana natwe, kandi n'abandi mwese mwaje twakiriye iteraniro tubahaye ikaze. Twakiriye n'abandi bantu benshi bari gukurikirana iri teraniro mu buryo bw'ikoranabuhanga, abo nabo biyumvemo ikaze. Tugeze mu mwanya wo gushima Imana rero, dufite famiye Tuyizere Jean Bosco, natambuke aze ashima Imana. Ni ngombwa gushima Imana. Tambuke. Dushinze n'ibuye ryitwa Ebeneze, twibuka ko ari wowe watuzahuye Uwiteka, ni wowe dushima. Mu buzima bwacu bwa buri munsi twabonye ineza yawe, ni wowe waturwaniye intambara zose kandi urazitsinda. Wumvishe gutaka k'umunyamibabaro umuha ihumure, watubera ubwishura twiyumana ko byari biduhagurukiye. Ntabwo twakubuze na rimwe mu ruhande rwacu, watubambiye ihema ku byacu no ku buzima bwacu. Ushimwe. Haleluya. Ihangane ntinzeho gatoya ariko byari bikwiriye. Ndashima Imana ko yagize neza. Uyu nguyu ni umuryango wanjye, madamu, aba n'abana bacu. Turashima Imana, ni umukozi w'umuhanga. Mu kwezi kwa 10 gutangira, ndashima Imana ko yadukoreye ibitangaza. Mudamu wanjye yaragiye ariko Imana irigaragaza. Bari turyamye ari nijoro, yari atwite inda ntoya y'amezi 2, arambwira ati ndumva ntazi ukuntu bihindutse. Ngewe rero nari naniwe, avuga ngo birakira humura, ariko birakomeza birazamba biba bibi. Ngeze ubwo namujyanye kwa muganga, tugezeyo abaganga bagerageza uko bashoboye, birabananira, bahamagaza kuri hopitali baraza, baravuga bati muduhamagaye umuntu yarangiye, nta kintu twakora, yarangiye. Ariko kubw'imbaraga z'Imana yaramugaruye. Umera Imana icyubahiro. Nyuma yaho gatoya mu kwa 11 nabuze umubyeyi, papa wanjye. Ndashima Imana ko yafashije. Ibintu byose n'igihe byarebaga, ariko Imana yaramfashije na bene data baramfasha. Shimira abadutabaye tugaherekeza umusaza neza. Ntibyarikiye aho ngaho. Nyuma yaho ejo bundi mu kwa 2 nabwo Imana yankoreye igitangaza. Nari ndi kuri moto,
umumotari ntwaye bisanzwe. Nyuma y'imyaka myinshi nari ntwaye moto, ndimo ngenda hano hakurya Kimihurura, sinzi ukuntu akantu kanyibye gatoya, ari mu mvura abagenzi bambuka birukanka, imodoka yari iri imbere yanjye irafunga, ifunze ndagenda ndayigonga, nkubita imodoka ninjiramo. Ibyo nabyo ni ibitangaza Imana yakoze. Muri ya masengesho y'iminsi 7 twakoze, Imana yarambwiye ngo ntago ari kuri ya Satani yari yabiteguye, kwari ugupfa. Ariko bitangaza Imana yakoze ni byinshi, ntabwo twabona uko tubivuga. Mudufashe duhereze Imana icyubahiro n'amashyi menshi. Kubw'imirimo n'ibitangaza Imana yakoze rero, natwe twatekereje ko hari icyo twakora ku nzu y'Imana. Uko mutumona ahangaha, buri muntu wese yazanye 10,000, turayafite ahangaha, turashyikiriza umushumba. Iyi ni Famille Bosco. Imana ibahe umugisha, kubera ko umwanya ari mutoya ntago dutinda, reka madamu arekera aho ngaho. N'ubundi rero reka mvugeho gatoya, ndashima Imana ko n'ibyo birakwiriye kuko ngiye guhamagaza famiye. Ndashima Imana ko yangabiye umurimo. Reka mpamagaze bene data dufatanyije muri Famille Urukundo, batambuke baze dushima Imana. Nabanje gushima Imana nka famiye ku giti cyanjye, reka bene data nabo baze dufatanye gushima. Ihangane, nabo nari nabandikishije, urumva ko bikwiriye ko bishima. Ko data wa twese yandikishije iby'urukundo rwe, mu byiza Imana yavuze byose, nta kintu ko Yesu ankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, nubwo nakwiriye. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, nubwo nakwiriye. Reka duhe umuyobozi wacu wa zone iri shimwe aritambutse. Yesu ashimwe cyane. Amen. Zone ya Kimisange turashimira Imana yabanye natwe. Mu gihe cyashize twagize ibyago tuyiburamwe abantu 2, ariko turashimira Imana ko ari ihumure ryacu. Tuboneyeho no kwifuriza ihumure abavandimwe muri zone ya Gikondo babuze umuntu muri kino cyumweru gishize. Mwihangane mwisi niko biba. Hanyuma zone ya Kimisange igira amafamiye 7: famiye Abaragwa, Ihumure, Impuhwe, Shalom, Umugisha, Ubumwe ndetse n'Urukundo. Turashimira Imana yahaye ubuyobozi bwacu gutekereza iyi gahunda y'amazone ndetse n'amafamiye, uko twatangiye kubona umumaro wabyo. Abayobozi bacu Imana ibahe umugisha. Bajyaga tubaho ngaho ugasanga umuntu ntazi naho umugenzi waba, yagira ibyago wajya kumutabara ukagenda ubaririza inzira zose ngo nihe. Ariko turagushimira Imana ko yafunguye umuyoboro mwiza uko n'abakristo bashobora kubonana bakamenyana. Ibi nabyo turabishimira Imana. Igikorwa tugeze kure, kuko buri cyumweru byibuze tuba dufite famiye yasuye umwe mu banyamuryango b'iyo famiye, ari nta kintu kitujyanye usibye kujya kureba aho mwene data ba, kugira ngo niba hari n'ibyifuzo dufatanye kubisengera, niba hari n'amashimwe dufatanye kuyahereza Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Duhagaze hano rero nka famiye Urukundo yahari ya haruguru mu mudugudu witwa Izuba. Turashimira Imana imirimo n'ibitangaza Imana yakoze. Imana ahangaha yatanzemo abana. Umuyobozi wa famiye yavuze ko yagize impanuka, Imana ikamukiza, ndetse n'ibindi Imana yakoze byose turayibishimiye. Hanyuma rero murabona baje babukereye, iki barabiteguye, irishimwe barariteguye. Ntabwo tuze kubabwira ngo nibuhereze impundu n'icyubahiro ndetse n'amashyi ya speciale. Murabona ko baje barabiteguye.
twateguye kandi nagiye kubasura kuko ndi umuyobozi wa zone ya Kimisange. Ngezeyo nsanga bafite ikayi bari kwandikamo ikijyanye no kuyinyubako, nanjye banyandikaho. Ndavuga nti ntabwo nzaza ngo mvuge gusa, nanjye baranyandika. Hanyuma baratekereza bati agapfundikiye gatera amatsiko, ubu nanjye wakwibatse harimo iki, ubwo bazabimenya byari birimo. Ariko nanone iyi famiye ni famiye nziza yatekereje ku inzu y'Imana. Bateguye imifuka isaga 10 ya sima. Mwumvishe ko twageze kuri etape, yo gutera amaripo ndetse n'ibishahuro. Bashumba bacu nimuze mutwakirire iyi mifuka yo gukora ku nzu y'Imana. Reka nsabe umuyobozi wa famiye aze anyegere tuyishyitse. Hanyuma iyi famiye nibisoza muze kudusabira Imana kugira ngo twongerere imbaraga. Yitwa famiye Urukundo, turifuza gukundana, urukundo rukaguka rukarenga hano CGM. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Reka kandi dusabe abadiakoni cyangwa se abakoze muri protocol begere hino batwakirire aya maturo y'ishimwe twazanye nka famiye Urukundo, bayatwakirire hanyuma bayageze mu bubiko. Bibiliya avuga ngo mu nzu y'Imana ntihakaburemwe ibyo kurya. Hano birimo rero. Imana ihabwa icyubahiro ku bwa famiye Urukundo. Reka umuyobozi wa famiye agera ko yongeraho gakeya mu gihe babyakira. Hanyuma turahera ko twegera hino badusabira Imana urukundo ruruseho mu izina rya Yesu. Murakoze. Famiye Bosco, iri envelope twatanze mbere y'ikunyubako Twizere Jean Bosco, kubera ko turi abanayoti, aba madamu yaba abana buriya turi abanayoti, iriya twatanze yazamura inkingi ya korali nayoti. Murakoze. Barakoze cyane. Reka tubasabe bapfukame, nsabe abashumba batambuke baze. Ntekereza ko iri ni isomo n'ayandi mazone, kandi mu minsi ishize nanone muri zone ya Gikondo habonetse indi famiye nayo yihesheje agaciro kandi hesha n'izina ry'Imana icyubahiro. Ubwo rero n'izindi famiye n'abakristo batajya muri famiye ni ngombwa kujyamo. Reka n'ubundi dusabe Shumba Rurangirwa azamura isengesho n'iteraniro ryose muhaguruke tubasabira umugisha ku Mana, kandi ibi birakora cyane. Imana ibaha umugisha. Bana turagushimiye cyane mu izina rya Yesu Kristo. Uyu mwanya mwiza duhaye turagushimira. Abana wahamagaye, agagu n'abaje wahamagaye, kandi ukabaha urukundo rwo guhuza umutima n'inama, kandi ukabaha imbaraga zo gukorera iri turo batuye Mwami. Aya maturo batuye atandukanye dusabye umugisha kuri buri wese babikoranye umutima ushaka, umutima w'urukundo, aho bakuye uje muri ibindi byinshi, kandi tubateho umugisha w'Imana. Urukundo rukomeye rwabike muri bo, babane neza, baturane neza, basurane, bafashanye. Mwami ndagushimiye mukunzi mwiza, buri wese muri bo turamusabiye imbaraga ndetse n'imigisha myinshi. Urukundo nkuru rukomeze rwogere mu bantu bose baraha ndetse n'abataraha, byose tubisabye mu izina rya Yesu umukiza wacu, amen. Hanyuma dufite icyifuzo nka famiye Urukundo. Harimo umusore uzakora ubukwe ku wa gatandatu, yatubwiye ngo tumubwirire itorero ko ari ryo maboko ye afite muri uyu mujyi wa Kigali, muzamushyigikire. François ashyira akaboko hejuru, hanyuma turaza gushyira link ye, irahari, muraza kuyibona ku rubuga rw'itorero. Turabinginze mu mushyigikire, namwe Imana izabashyigikira. Murakoze. Murakoze cyane. Mujye kwicarira. No mu iteraniro rya mbere twamuteye inkunga, turaza no gukomeza. Nsabe Benaya Oshpitimo batambuke baze umwanya muto yatwitegura kumva ijambo ry'Imana, ariko Imana yagize neza kandi muzana n'amaturo y'ishimwe. Ejo narabivuze, no mu iteraniro rya mbere nabivuze, kuba uriho uhumeka ni umugisha. Torero mwese nimuhaguruke. Ku wa kane
tuvuye mu kiriyo tugeze mu rugo twagize ibyago ku muntu twareze turamushyingira. Yari yiriwe avugana na madamu umunsi wose, ndetse byageze mu masaa 2 akivugana n'abantu, yagombaga kubyara ejo kwa gatandatu. Nuko rero bigeze mu masaa 3 arakorora, akoroye bamuha amazi yanga kumanuka. Batuye i Masaka bamujyana hariya ku bitaro i Masaka, basanga birarangiye. Barebye n'umwana nawe basanga birarangiye. Tuzamushyingura ku wa 2 saa 8. Nkibaza wowe kuva mu gitondo ukoroye kangahe? Hari ibintu tugomba gutekerezaho. Hari igihe tugira ngo kubaho ni uburenganzira n'ubuzima, hari aho biva. Kuba ugihumeka rero uba ukwiye kubishimira Imana. Hari ibiguzi byinshi cyane Imana iba yatanze. Ejo bundi hari uwagiye mu kazi, agezeyo yikubita hasi ahita apfa, atararwaye, avuye mu rugo ari muzima, afite n'imishinga. Ukwiye kubishimira Imana. Reka rero duhimbaza Imana umwanya muto yatwitegura kumva ijambo ry'Imana, ariko ujye ukomeza kubitekerezaho, ohe izina ry'Imana icyubahiro. Karibu. Haleluya. Iby'igiciro cyinshi, inzira zanjye ni wowe uzimenya, hasa kwifuza kwanjye. Erega Mana ibyo untekerezaho iby'igiciro cyinshi, inzira zanjye ni wowe uzimenya, hasa kwifuza kwanjye. Erega Mana ibyo untekerezaho iby'igiciro cyinshi, inzira zanjye ni wowe uzimenya, haza kwifuza kwanjye. Erega Mana ibyo untekerezaho iby'igiciro cyinshi, inzira zanjye ni wowe uzimenya, haza kwifuza kwanjye, haza kwifuza kwanjye, sawa, haza kwifuza kwanjye, haza kwifuza kwanjye, haza kwifuza kwanjye. Imana izatugirira neza, Imana izatugirira neza, Imana izatugirira neza, Imana izatugirira neza cyane cyane cyane. Imana izatugirira neza, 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 Imana izatugirira neza. Erega iyo Mana irumva, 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 erega iyo Mana Zikurira
Imana kugira ngo Imana kugira ngo Imana kugira ngo Imana ishobora byose Imana ikiza abarwa Imana irinda cyane Imana irera imfubyi Imana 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 ikomeye cyane Imana kugira ngo Imana kugira ngo Imana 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 Haleluya. uwo mwami ni mwiza yitwa igitangaza yitwa umuziranenge Emmanuel Imana iri kumwe natwe ari hehe ari mu mutima ari mu mutima ari mu mutima ari mu mutima uwo mwami ni mwiza yitwa igitangaza yitwa umuziranenge Emmanuel Imana iri kumwe natwe ari hehe ari mu mutima yego ari mu mutima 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 Haleluya. Mwabantu mwe uwagiye nta kibyina, uwabyiye nta kirambura amaboko, uwagiye nta gikoma mu mashyi, ariko twebwe kuko duhari tugomba kubikora. Ayo mashyi izo mpundu amen. Mushumba natambuke asengera umwigisha. Ariko tugomba kugira ibyishimo n'umunezero. Twageze mu nzu y'Imana, byari bikwiriye ko twari dukwiriye guceceka, ariko Imana ishimwe igitanga ibyishimo mu cyimbo cy'umubabaro. Amen. Uhoraho ushobora byose, wahozeho kandi uzahoraho igihe cyose, turagushimiye. Dufite ishimwe mu mitima yacu kuko turi mu nzu yawe, turiho duhumeka, tucyumva ibi ngibi. Hari abageze ahacecekerwaho batakibyumva, batagifite amahitamo yo guhitamo hagati y'icyiza n'ikibi, ariko twebwe turi mu nzu yawe, twumva imiburo yawe, twumva ihumure ryawe, twumva gukomera kwawe, twumva ubwenge bwo mu ijuru bushobora kuduhitishamo icyiza, tugahitamo kubana nawe iteka ryose. Ayo mahirwe aracyari mu biganza byacu, turabigushimiye, uhabwe icyubahiro. Umugaragu wawe, umukozi wawe agiye kuvuga ibyo umubwiye. Reka iyi mitima iri imbere yawe Mana yumvira ijwi ryawe, Umwuka Wera abane nawe, abe kuri iyi mitima kugira ngo yumve neza icyo uvugana nayo. Aya mahirwe duhawe yo kumva uvugana natwe tutayapfusha ubusa. Urakoze rero, tangirana nawe, uze gusozanya nawe, kandi utangirane n'imitima yacu kugeza ku musozo, dukomeza kumvira icyo umwuka dushakaho, mu izina rya Yesu, amen. Yesu ashimwe. Reka nsaba umufasha wangeze hano hino. Nkuko ndibwira yuko benshi hamunzi, amazina yanjye ni Pastor Rwanyirwa Emmanuel, kandi ndi mu kiruhuko cy'izabukuru, ariko mbarirwa i Nyarugenge. Nubwo nanone mo ngenda mvuga ubutumwa nkuko naje ahangaha. Aha rero sinaherukaga, hashize umwaka n'igice ariko ntaheruka, ariko uyu munsi twumvise tugomba kuhaza. Uyu ni umufasha wanjye nyine wasengera hariya mu Gatenga, ni umuririmbyi muri korali Rayo. Natwe twashimira Imana byinshi yadukoreye, ntago twabirondora, ariko nanone twaje aha dufite n'ikindi gitekerezo nicyo dushaka gukora. Twanyuraga ahangaha njya kubwiriza hariya za Biryogo n'ahandi hose, nkanyura nkabona inzu y'Imana mwatangije, kandi n'uyu mushumba w'itorero nawe twarakoranye, turaziranye, nawe n'umukozi w'Imana
tuziranye cyane. Numva rero dufite natwe nkunga twateguye n'umufasha wanjye kugira ngo dutange kuri iyi nzu y'Imana murimo kubaka. Yewe turanabashimira muri intwari bose, Imana izabaho umugisha. Mubanze mwiha amashyi, mwarakoze rwose, mwarakoze. Tuvuye no kuhasura arahatweretse uyu mushumba, natwe rero twiyemeje kuzatanga imifuka y'isima 20. Zayitanga rwose. Imana ibaho umugisha. Tumva ari icyo twavugaga. Kana bavuge gatoya. Haleluya. Haleluya. Yesu ashimwe. Tuyikorere izaduhemba. Amena, tuyikorere izaduhemba. Izaduhemba iki? Izaduhanagura amarira twarize. Tuyikorere izaduhemba. Haleluya. Ndabakunda cyane rwose. Mushumba tubiziranye. Imana ishimwe. Barakoranye mu Gatenga buriya ababizi ibyo bagiye bakora byiza kandi muri mu Imana. Yesu ashimwe. Ndagira ngo rero dukomeze koko nanone twe gutinda kuko igihe kiba cyihuta. Turebe ijambo ry'Imana mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 2 murongo wa 1 kugera ku wa 8. Tuze gusimbuka dusome murongo wa 11 kugera 13. Ibyakozwe n'intumwa ibice 2 murongo wa 1 kugera ku murongo wa 8. Tuze gusimbuka dusome n'indi mirongo. Murabizi ko tukiri mu minsi yo kwibuka ku mwuka w'Imana cy'intumwa ku munsi wa Pentecote, kandi reka twongere dusome rero muri icyo gice uko umwuka wera yabanukiye intumwa. Umunsi wa Pentecote usohoye, bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima, nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane ukwira inzu bari bicayemo. Haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro, ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo. Bose buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Muri Yerusalemu habaga Abayuda b'abaturage b'abanyadini bari baraturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru. Uwo muriri ubaye, abantu benshi baraterana batangazwa nuko umuntu wese yumvise ba bandi bavuga ururimi rw'iwabo. Barumirwa bose, baratangara bati, mbese aba bose si Abanyagalilaya? None se ni iki gitumye twese tubumva bavuga indimi z'iwacu za kavukire? Ku murongo wa 11 kugera 13 hepfo aho ngaho n'ubundi muri icyo gice. Kandi n'Abakirete n'Abarabu turabumva bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi z'iwacu. Bose barumirwa bibayobeye, barabazanya bati, mbese ibi ni ibiki? Abandi barabanegura bati, basinzihira. Nawe da ngo basinzihira. Sindwe nk'iri ngiri yo kuzura umwuka wera rirakatubaho twese. Ngo kuzura umwuka wera bati yasinze. Gusinda mu mwuka no kuzura umwuka wera babyitira indi zina. Ariko rero aya magambo tuyasoma kenshi, reka n'ubundi twongere tuyibukiranye. Uko umwuka wera yamanukiye intumwa. Igice cya mbere iyo urebye usanga ukuntu umwami Yesu agiye gusubira mu ijuru yabanje guteranya abigishwa be. Nyuma y'iminsi 40 azutse, yabanje kubiyereka, agenda abaganiriza, agenda abiyereka kugira ngo bamenye ko yazutse koko. Hanyuma minsi 40 ishize abiyereka, agiye gusubira mu ijuru, ngo arabateranya, arababwira ati, ntimuzave Yerusalemu, mubanze mutegereze data yabasezeranije ibyo nababwiye nanjye.
ku murongo wa 4 mu gice cya mbere n'umurongo wa 5. Ati kuko Yohana yabatirishaga amazi, ariko mwebweho mu minsi mike muzabatirishwa umwuka wera. Ryari ijambo rishya ababwiye, bazabatirishwa umwuka wera. Hanyuma arabwira ati muzahura n'ibibazo byinshi mu mirimo mugiye gukora, ariko muzahabwa imbaraga. Ku murongo wa 8 mu gice cya mbere, muzahabwa imbaraga umwuka wera namanukira, muzabagaho kumpamya Yerusalemu, Yudaya yose ni Samariya no kugera ku mpera y'isi. Babyumvise baravuga ati ubwo bivuze koko bizaba. Ngo baragenda bateranira hamwe, ndetse ngo bahuje umutima bose bajya hamwe, baraterana batagira icyo Yesu ababwiye ko umwuka wera azabatiza. Iyi mirongo dusomye rero iratwereka ukuntu byagenze, kandi nanone ababwira gutyo mu gice cya mbere hamwe twavuze umurongo wa 4 n'uwa 5 ngo Yohana yabatirishaga amazi, ariko mwebweho mu minsi mike muzabatirishwa umwuka wera. Ubundi ryari ijambo rikomeye batigeze bumva. Bari bazi ubatizo w'amazi koko amazi menshi nk'uko Yohana yawubatizagamo, ndetse nabo bagiye bawubatizamo abantu nk'uko muri Yohana ibice y'umurongo wa 1 n'uwa 2 handitse ngo abafarisayo bumvise ko Yesu abatiza benshi kurusha Yohana, ngo ariko se wabikoraga n'abigishwa be. Yohana nawe yabatizaga abantu bazi menshi, ariko nk'uko tuyibusoma muri Luka ibice 3:16 yarabwira ati genda abatirisha amazi, niwo mubatizo mbatiza, ariko inyuma yanjye hazaza undi ndusha ubushobozi ukomeye cyane, uwo azabatirisha umwuka wera n'umuriro. Yesu ashimwe. Uwo ni umubatizo w'umwuka wera, ni Yesu yavugaga uzawubatizamo abantu. Bundi rero iyo twumvise aya magambo twumva ko hari imatizo ibiri, w'amazi menshi n'uw'umwuka wera. Nabwo Yohana yabwiye abamwumvaga mu gice cya mbere mu butumwa bwiza bwa Yohana umurongo 3:2, 3:3 ntabwo twasoma turihuta. Arabwira ati cyakora sinari muzi uwo Yesu yavugaga, keretse ko yambwiye ngo nze mbatirisha amazi, ngo uzabona umwuka wera amanukira agatinda kuri we, uwo nguwo niwe uzabatirisha umwuka wera n'umuriro. Ati mbibonye ndavuga ngo uyu ni umwana w'Imana. Bivuze ngo Yohana Imana yamuhaye umurimo wo kubatiza mu mazi menshi. Bivuze yuko ari Imana yabimuhaye, si ibyo yihimbiye. Yaje akora uriya murimo abatiza abantu ku Yorodani mu mazi menshi ari uko Imana imubwiye, ariko inamubwira yuko hari undi uzaza akabatiza abantu mu mwuka wera. Kandi koko Yesu Yohana amaze kumubatiza, mwuka w'Imana yaraje atinda kuri we. Aravuga ati iyo yambwiye ko wonzabona umwuka amanutse akaza agatinda kuri mushinje inuma, niwe koko ndamubonye, uyu ni umwana w'Imana, niwe watirisha umwuka wera. Abibwira abantu ati rero nubwo mbatiza mu mazi menshi, ariko mutegereze hari undi mugabo ukomeye cyane uzabatirisha umwuka wera. Umwuka wera kibacu bene data, kugibukiranya ni ngombwa kandi ni byiza. Tukamenya neza ko umuntu agomba kubanza agakizwa. Amaze gukizwa ariko akakira umwami Yesu, abagomba no kubatizwa. Nanone abantu bafite ukuntu babatiza ko babyumva ko babyizera, ariko umuntu avuga kuki twebwe mu mazi menshi, kuki jewe nabatijwemo. Iri ni ijambo umuntu yasoma nyine akamenya impamvu Yohana yahaye umubatizo w'amazi menshi. Aho nababwiye muri Yohana nyine gice cya mbere 3:2 avuga yantumye ngo nze mbatirisha amazi. Yohana yabitumwe n'Imana, araza rero ko yamutumye niko yabikoze. Natwe tubatiza abantu nuko ari ko ijambo ry'Imana ribivuga. Ariko noneho hari aho tugarukira tubabwira ngo nubwo tubatije abantu mu mazi, nubwo babatijwemo, hari undi mugabo ukomeye witwa Yesu Kristo abatirisha umwuka wera n'umuriro. Yesu ashimwe cyane. Ibyo nabyo mubimenye ko ari ngombwa, tugomba kubisengera. Yesu kandi aracyabatiza n'uyu munsi wa none, aracyuza abantu umwuka wera kandi aracyabikora. Nibyo koko ko umuntu yarakijijwe ni byiza, akakira agakiza kandi nanone akemera w'amazi menshi, ibyo ni byiza cyane. Ariko tujye tunasenga Mana, hari undi mubatizo nanjye nkwiye guharanira, nkasenga Mana wumbatizemo nanjye. Umubatizo w'amazi bashobora gutegura, bagategura itariki, bagategura umunsi, bagategura abazabatizwa, bagategura naho bazabatiriza.
itariki bakayishyiraho ukaba wabyitegura nawe. Ariko umubatizo w'umwuka wera nta mwana w'umuntu umenya umunsi cyangwa igihe azawubatirizwamo, nta n'uwabipanga ngo ni igihe iki n'iki. Naho uzabatirizwa n'igihe uzabatirizwa ntabwo wabimenya. Gusa umenye neza ngo nawe ni uburenganzira bwawe, ukwiriye gusenga ngo Mana nanjye uzambatize mu mwuka wera. Haba ari mu rusengero nk'uku, haba ari mu rugo iwanyu cyangwa iwawe, haba mu cyumba cy'amasengesho usenga, Yesu aracyabatiza mu mwuka wera. Ubu twese buri wese abonye akanya kubivuga yavuga ati Yesu yansanze aha n'aha, nanjye narabibonye ko abatiza mu mwuka wera. Undi yaravuze ngo Yesu abatiriza hose kandi n'igihe ashakiye. Aravuga ngo Yorodani ya Yesu ngo arayigendana igihe cyagera akabatiza mu mwuka wera. Ibi koko dukwiye kongera kubyibukiranyaho ko hari umubatizo w'amazi n'uw'umwuka wera, kandi akaba yakubatiza waba uri n'ahantu mu kazi, waba uri n'ahantu mu rugo akakubatiza. Ni ubuhamya bw'abantu babiri ngiye kubaha ntambuka nihuta. Bari mu masengesho basenga ngo Mana turakwinginze, turabizi ko twumvise kubatiza mu mwuka wera, natwe turabigusabye. Hanyuma umukobwa umwe yari ahantu ho mu giturage, n'ubundi mu mirima, ku bahazi babaye mu giturage, ahantu hari imirima y'ibijumba. Bamwe bibona gutyo biza nyine bigurishwa, ariko ntabwo bazi ukuntu bihingwa n'uko bikurwa, mbese nk'abinaha wenda bato ntabwo babizi benshi, ariko abantu benshi nanone barabizi. None hajya gukura ibijumba, agezeyo rero atangira gukura ibijumba, arabikura aririmba nyine ari mu mwuka, mbese wo gusenga ati Mana ndategereje mbatize mu mwuka wera. Maze mu gihe yakuraga ibijumba ngo igisore kiraza kimuturuka inyuma kiramufata, mbese kishaka kumukoresha ibyaha. Umukobwa ajya mu mbaraga zidasanzwe, avuga mu ndimi nyinshi, atangira kuzura umwuka wera, avuga mu ndimi nyinshi. Noneho cya gisore kiti nagize ngufasha umuntu muzima, naho ni umusazi tugenda agatsindwe. Umva nawe avugira ngo ni umusazi ko ibintu bitamenyekana bitumvikana, ati ndakuretse genda agatsindwe. Umva nawe abatije umwuka wera, ari mu murima arakura ibijumba, igisore kiramufashe, maze ngo yivuguta mu ntabira, avuga mu ndimi, arangije noneho atoragura bya bijumba ashyira ku gataro ku babizi, aragenda n'isuka nyine avuga mu ndimi mu nzira yose. Umwuka wera ambatiriza mu murima. Umva neza, nawe ujye usenga wizeye, yanagusanga mu gikoni utetse cyangwa uri mu nzu, cyangwa mbese icy'ingenzi ni uko tumenya ngo isezerano ni iryacu, natwe tugomba kwemera ko Yesu natwe yatoza mu mwuka wera, kuko ntarobanura ku butoni. Hanyuma kandi undi wa kabiri nawe yari umusore, nawe ari mu masengesho asenga ati Mana umwuka wera ambatize. Yari mu muryango w'abantu badakishijwe banywa inzoga. Noneho ko baza amazu ya kera yo mu giturage bageragaho bita mu kirambi, murahumva namwe ni nka saro y'uyu munsi, hari amashyiga bacanye, noneho bicariye aho ngaho n'abaturanyi barimo kwinywera inzoga, abo babyeyi be barimo kunywa inzoga nyine n'abaturanyi. Mbese umwana aragenda aho ngaho bita mu mbere cyangwa haruguru, murabizi namwe bita ibibambano babyibuka, aho ngaho aryamye hari ibindi by'inzoga biteretse aho, agasamba karambuye hariho yararaga hagati y'ibindi by'inzoga. Umwana uko bandi barimo kuvuga nyine baririmba bishimye banywa inzoga, naho ajya mu mwuka arakomeza arasenga ati Mana ndagutegereje mbatize mu mwuka wera. Wenda yumva ko azajya mu rusengero cyangwa mu cyumba n'abandi akabatizwa mu mwuka wera, maze Imana ikora igitangaza. Umusore yuzura umwuka wera, avuga mu ndimi nyinshi, ari mbese cyane. Hanyuma abari muri cya kirambi bati uyu mwana wacu atewe n'abadayimoni. Baraza baramuterura, babasinzi bamujyana hahandi mu kirambi, barakomesha baravuga bati ibi ni ibiki, mwabadayimoni mutekurura umwana. Bavuga bamukoraho akajya mu ndimi nyinshi, ngo bazana amashapure bayamukubita akajya mu ndimi nyinshi. Bati se birabaye, noneho karabaye. Bajya gushaka mwarimu we, bati rero umwana wacu undi musengana yatewe n'abadayimoni, twagerageje twamuhaye n'imiti, twamusutseho amazi byanze. Ati byagenze gute? Baramubwira uko byagenze, aravuga ati ibyo bisazi ndabyumvise. Noneho rero aca ku badiyakoni n'abandi basenga ati tuyi kureba uriya musore. Baraza bageze
hahari mu kirambi basanga umwana ari mu ndimi mbese bati ngaho rwose twumva mwirukana abadayimoni bateye umwana wacu. Igitangaje rero baraza nabo bya bindi birabafata nabo barabisara bya bindi buzura umwuka aravuga mu ndimi nyinshi neza bose noneho babasinzi birabayobera ahubwo barabasunyuma ati mwihane mu izina rya Yesu. Barabafata barabihanisha barapfukama barihana barakizwa kubera icyo kintu cyahabaye. Maze umwuka wera umva neza Yesu Kristo aracyabatiza n'uyu munsi. Izi ntumwa ntago zari zizi uko umatse umwuka wera uzamera n'uko uzaza. Ati mugende gusa mutegerereze Yerusalemu. Baragenda mu cyumba cyo hejuru ngo bagera ku bantu 20 barasenga bahuje umutima ari mu mwanya nk'uko twabisomye hari mu gice 2 n'umurongo wa mbere ngo bahuje umutima bari mu mwanya umwe. Ku munsi wa Pentecote usohoye, uyu ni wari umunsi bakunda kwizihiza n'ubundi munsi wizihizaga cyane witwa Pentecote, umunsi w'umuganura. Wari umunsi abayuda bizihizaga, wari umunsi wa 50. Mbese kuva Yesu avuye mu ijuru asubiye mu ijuru amazi iminsi 40 azutse, hashize iminsi 10. Ku munsi wa 50 noneho umunsi wa Pentecote nibwo umwuka wera yamanukiye intumwa batangira kwatsa umwuka wera. Uwo munsi abantu bavugaga mu mpande zitari zimwe bakaza kuwizihiza. Imana rero izi gutegura neza, ibikora ku munsi abo bantu bose baje ari benshi bahateraniye bazi yuko baje mu munsi mukuru usanzwe, ariko Imana yagira ngo ibizakoreka babibone banabyumve. Hanyuma rero ngo ku munsi wa Pentecote intumwa ziri mu cyumba cyo hejuru zikinze bahunze batinya abayuda, mwuka aramanuka none ngo haboneka indi mizigabanije zisa n'umuriro. Habonetse umuriro mwinshi ukwira inzu bari bicayemo umeze nk'umuyaga uhuha cyane. Ngo haboneka indi mizigabanije zisa n'umuriro. Ururimi rujya ku muntu wese yo muri bo batangira kuvuga mu ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga nk'uko twabisomye. Ba bantu barabyumva bari Yerusalemu bari mu munsi mukuru, mbese byavugaga cyane birangira n'umushyitsi barabumvise barahurura baraza kureba. Bahageze basanga umwuka wera yabuzuye barimo baravuga mu ndimi bari mu mbaraga zidasanzwe, ndetse abandi bari bahari batega amatwi ariko se abasabanyagalilaya bati nibo kuki twumva se bavuga mu ndimi ziwacu za kavukire? Barazize batoya turumva bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi ziwacu. Kuko umwuka wera yaramanutse haboneka ibintu bikomeye, hagomba kuboneka ibigaragara babonesha amaso n'ibyo bumvisha amatwi yabo. Mbese ibitangaza byarakoretse bajya mu mbaraga z'umwuka wera, ariko batangira no kuvuga mu ndimi kandi zumvikana, abantu bakanazumva bakanazimenya bakumva n'indimi ziwabo. Ubundi ngo n'ibintu by'umuriro byari bihari bikomeye cyane, bakabona bati se abantu ntibari bushye, ariko zari imbaraga z'umwuka wera. Muri 64 hariya muri Rubavu ku Gisenyi hari umisiyoneri wayoboraga ishuri rya Bibiliya, hari kera cyane murumva nyine mu minsi itoro yari gitangira hataraca imyaka myinshi, ariko ni yari itambutse ntiyari mikeya. Ariko umwuka wera yamanutse amanukira aho hantu ngo kubigishwa bari bahari ku banyeshuri. Nanjye nizeyo 83 uwo mugabo namusanze yo misiyoneri namwibuka rwose. Umusaza koko yarakuze ariko akiyobora iryo shuri. Twagiraga amasengesho kwa gatanu abanyeshuri twese tugasenga, akatubwira iby'umwuka wera akamenya kubisobanura, aduha ubuhamya n'icyo nashaka kuvuga. Aravuga ati muri 64 twarasenze dushaka gusaba ngo turakwinginze Mwami natwe twuzuza umwuka wera. Ese ni kuki twiga ibyakozwe n'intumwa tukabona ibyakoretse Yerusalemu? Ni kuki hano atatumanukira umwuka wera? Ngo basenga rero uhamya twihereye. Umusaza ndamwibuka umusuweduwa hari kera ubu yaratashye. Noneho ngo buzura umwuka wera abanyeshuri hari imyaka 2 ya Bibiliya icyo gihe yari ihari. Batangira kuvuga mu ndimi nshya, batangira kuzura imbaraga z'Imana, guhaboneka ibirimo by'umuriro ngo bitangira kuzamuka. Nibyo batwibwiriye n'abari bahari, ngo baturutse hanze ku rusengero rw'Igisenyi ku bahazi n'abaturutse mu muhanda wenda bayibona baza birukanka bumva urusaku rudasanzwe, ngo babona ibirimo by'umuriro hejuru y'ishuri. Bati inzira hiye, bagira ngo yahiye koko, ariko atari ugushya kw'iyo nzu. Baraza barahondagura inzugi barakingura bagira ngo abantu bahiriyemo, basanga bari mu mwuka mu mbaraga zidasanzwe bavuga mu ndimi, byari ibintu bishya.
nibwo bwa kabiri mwuka wera yamanukiye muri iki gihugu cyacu, kuko ubwa mbere yamanukiye kuri wa musaza w'igihundwe icyangugu. Ntabwo ari nagambiriye kuvuga, si amateka nashatse kuvuga. Ndashaka kugaragaza gusa ko umwuka wera naho yamanukiye muri 64. Hanyuma ibintu by'umuriro biraza, bayibona hejuru aho ngaho, bayibona hejuru bati karabaye. Basanga ngo n'abanyeshuri barimo bose kuvuga mu ndimi, barimo kuzura umwuka wera, bari mu mbaraga z'Imana zidasanzwe. Noneho rero nabo barabyumva ndetse ngo abize b'abahanga bari bahari bumva abo banyeshuri bamwe batize ibyongereza, batize izindi ndimi, baravuga indimi zindi batigeze biga. Nabo ngo baratangara bati koko umwuka wera aracyakora, bati ibi ni iki koko? Bamwe ntabwo bari babizi. Maze noneho uwo muzungu, uwo mu missionnaire, bamaze kuzura umwuka, asohotse asanga abantu bakoranye baje benshi cyane. Bati byabaye ni ibiki? Umuriro twabonaga ntago wabatwitse. Ngo yabasomeye amagambo ati ku munsi wa Pentecote, ati niko byagenze. Umwuka yaramanutse, abantu bavuga mu ndimi, kandi habonetse indimi zisa n'umuriro, ariko nta muntu wahiye. Ni umuriro w'Imana, ni imbaraga z'Imana zari zimanukiye abari aho. Ubwo nyine abari aho baremera, n'abanyeshuri baremera, barabyumva. Mbese bituma abantu bamenya ngo Yesu n'uyu munsi aracyabatiza no mwuka wera. Natwe rero Imana twongere itwuzuze umwuka wera n'imbaraga zayo, turabikwiriye kandi buri gihe mu izina rya Yesu Kristo. Yesu aracyabikora. Nanone kandi iyo ubatijwe mu nuvuga ngo uragarukira aho ngaho, oya jya ukomeza usenga Imana ikuzuza umwuka wera. Ushobora kubatizwamo wagera ugacogora ukananirwa, hanyuma ugomba gusaba Imana ngo yongere ikuzuza imbaraga zayo. Ni umwanya muto koko, ariko nagombaraga no kuvuga ikimenyetso cy'uko umuntu yuzuye umwuka wera watijwemo. Hari ukuzura umwuka wera, hari ukubatizwamo, hari no kuyoborwa n'umwuka wera. Ubundi umuntu akijijwe nabwo no umwuka wera ubikoze. Nta muntu wakizwa atari imbaraga z'Imana zimukozeho. Niuza zigutsinda ukumva urihanye. Gusenga ni umwuka wera ukuyobora. Ntago twigisha abantu ngo senga gutya ngo vuga gutya na gutya na gutya. Ni umwuka wera ukuyobora. Kwihana icyaha no kukireka ni imbaraga z'Imana. Nanone gukorera Imana no kuyizera no kuyiringira no gukora imirimo yose ni imbaraga z'Imana zigusunika. Nanone kandi kwihangana ibikugerageza ni imbaraga z'Imana. Mwuka wera akora byinshi tutavuze tutarondora. Ariko ibyo byose arabikora umwuka wera. Ariko tumenye ngo aranabatiza. Arabatiza ibintu tukabicike intege ngo tuyibagirwe. Arabatiza. Ikimenyetso rero nacyo nubwo nyine benshi batakibivuga, bumva ngo iyo umuntu wahimbaza, ni byiza rwose guhimbaza Imana no kuyivugira nk'uko ushobora kuyivuga utarabatizwa umwuka wera, kubera ko wamaze kwakira Imana ugakizwa, uri umwana w'Imana, ndetse no kujya mu ijuru uzanajyayo niba udakora ibyaha. Hari abavuga ngo iyo umuntu atabatijwemo ntabwo azajya mu ijuru. Oya, ngo ni imbaraga, ngo ni amababa azatugurukisha. Nibyo rwose ndabyemera. Ariko iyo umuntu yihani akaba akijijwe azajya mu ijuru. Nanone ariko kuko ari uburenganzira bwacu, n'umwuka wera tusenga ngo Mana tubatize mwuka wera. Ikimenyetso rero ni ukuvuga mu rurimi rushya, ni ukuvuga mu ndimi nyinshi, kuko bamwe baravuga iyo bashaka kubipfobya ngo ntabwo indimi kuzivuga ngo ntabwo ari ikimenyetso cy'uko umwuka wera, ngo kuko ni impano nk'izindi. Nibyo koko ni impano nka za zindi mu Bakorintho rwa mbere 12. Ariko nanone mumenye neza ko abantu bose 120 bose buzuye umwuka wera bari mu cyuma cyo hejuru ku munsi wa Pentecote bakavuga mu ndimi. Ntago bose bahawe ziriya mpano. Cyari ikimenyetso kibahamiriza ngo byahindutse muhamye ngo mwabatijwe umwuka wera. Abadahawe iyo mpano, iyo umaze kuvuga mu rurimi rushya munsi wabatijwe umwuka wera, ntago byongera kugaruka bahabwa izindi mpano. Ariko yari impano yawe zijya zinagaruka n'ubundi usenga. Ariko none rero utaravuga mu rurimi rushya, menya ngo nanjye nacyarindiriye batizo umwuka wera. Si uko utari umwana w'Imana cyangwa utari umukozi w'Imana. Komeza ukorera Imana, ariko nanjye kandi ndategereje mwana umbatize umwuka wera. Icyo kivuzo gisengere aho uri hose, ko twabyumvise ko Yesu abatiriza aho ashatse hose n'igihe ashakiye cyose. Nanone kandi kuvuga itariki y'ubatirijwemo ntabwo bihagije. Ukavuga uti nawe ubatijwemo navuze mu rurimi, birahagije aho kubivuga ni byiza, ariko none kumva imbaraga z'Imana zikikurimo ni wowe baracitse intege. Ujye wongera usaba Mwami mwuka wera yongera nyuzuze imbaraga, nongere kumva ndi mu buzutsi. Koko rero ibyo bimaze kuba ku munsi wa Pentecote, intumwa zagize ubushizi bw'amanga. Bya jambo yababwiye Yesu ati
muzahabwa imbaraga mwuka wera namanukira, muzabagaho kumpamya Yerusalemu, muri Yudaya n'i Samariya hose no kugera ku mpera y'isi. Petero yarasohotse avuga ubutumwa ashize amanga, ntiyatinya ntiyacika intege, ababwira ijambo abari aho bose bari na benshi. Imirongo ikurikira tutasomye niko igaragaza, arabwira ati ibi mubona byavuzwe n'umuhanuzi Yoweri ngo mu minsi y'imperuka Imana izasuka umwuka wayo ku bantu bose, bamwe bahanure. None rero ibi mureba bibaye, wa wundi Yesu mwishe mukamubamba yarazutse ni muzima kandi yasubiye mu ijuru, nibusutse umwuka wera ngo abantu babyumvise bamwe barihana, abantu bagera ku 3 ngo barihana. Noneho arabwira ati nimwihane mubatizwe, namwe mwatizwe mu mazi, mwatizwe umwuka we mu mazi menshi, byumvikane mu mazi menshi yabwiraga, mu izina rya Yesu namwe muzahabwa impano y'umwuka wera, kuko isezerano ni iryanya baraha n'abari kure bose. Natwe umwuka wera tugezeho mu izina rya Yesu Kristo, n'abari kure bose namwe isezerano ni iryanya. Hanyuma ngo abemeye barabatizwa, abemeye biyongera ku basanzwe. Tekereza n'abo bantu 3,000, kubivuga biroroshye, ariko ibaza 3,000 bose kwihana uwo munsi. Rero itoro naho ryatangiriye ku munsi wa Pentecote, ni itoro ryatangiriye hari Yerusalemu, umurimo w'Imana urakomeza uraguka, ariko abantu 3,000 bose bihannye uwo munsi umwe ku munsi wa Pentecote, kandi biyongera ku basanzwe benda bari bakeya, ariko noneho umurimo uratangira, itoro riratangira, kuko imbaraga z'Imana zamanutse. Babandi bose barabaje umunsi mukuru wa Pentecote usanzwe, ariko Imana ituma noneho bashobora kumenya imbaraga z'Imana ko zamanutse. Petero na bagenzi be bari batinye, bari mu cyumba cyo hejuru, mbese batinya Abayuda, ariko umwuka wera wamanukiye, barasohoka bajya hanze, bashira amanga, baravuga. Ni koko barageragejwe kenshi, ariko imbaraga z'Imana zibakoreramo, ntibacika intege, bakomeza guhamya, bakomeza kuvuga ubutumwa bwiza. Shiki wacu bene data, ni byiza ko natwe duhora dusenga ngo Mana tugarura ibihe twahoranye by'umwuka wera. Buri wese ashobora kuba yarahuza asenga, ari mu mbaraga z'Imana, yumva ijwi ry'Imana, hari impano zikorera muri we, akaba yaracitse intege, cyangwa hari byinshi yanyuzemo ugasanga nta gisenga kwa kundi. Ushobora kuba yarakoreraga Imana ukaba utakibikora. Nanone zirikana ibihe byiza wagiraga cyangwa mwagiranaga n'abandi, Imana igakora ibitangaza. Yesu aracyabikora n'uyu munsi wa none. Nanone kandi ubuzima ushaka gucamo, Imana iri kumwe nawe, byose ni ukubisengera. Tugiye gusenga uyu mwanya, turangiriza muri iri jambo riri mu maganya Yeremiya ibice 5 umurongo 21. Reka tuhasome, bibe icyifuzo cyacu twese abari aha ngaha, cya rusange n'umuntu ku giti cye. Amaganya Yeremiya ibice 5 umurongo 21. Katuhasome mbere yuko dusenga. Amaganya Yeremiya ibice 5 umurongo 21. Mvuko handitse, utwigarura Uwiteka natwe tuzaba tuvugarukiye, tugarura ibihe byacu bibe nk'ibya kera. Yesu ashimwe cyane. Imana tugarura ibihe byacu bibe nk'ibya kera. Iyi Imana yacu yongere tugarukeho cyane, twongere kuba imbaraga z'Imana, imbaraga zayo ziri muri twebwe. Imana yacu idufashe. Shiki wanye mwene data, ushobora kuba ufite ibibazo bikugarije, bikuvunnye, bikugoye, ukacika intege, ariko saba Imana ikongere mu imbaraga zayo, yongere guha imbaraga n'ubuzima bwiza, igwara ibihe uhoranye byiza bikomeye, wongere usenge. Nanone kandi imigisha y'Imana igoreke kuri wowe. Hari igihe wisanga mu buzima utari urimo n'ibihe utari urimo. Iri ni isengesho ryawe ryanjye twese. Twigarura Uwiteka natwe tuvugarukire, tugarura ibihe byacu bibe nk'ibya kera. Birumvikana ibintu umuntu yabaraciyemo, hari n'ibihe bibi n'ibihe byiza, hari iby'umwuka n'ifatika bindi. Senga Imana ugarura ibihe byiza wahozemo bibe nk'ibya kera. Nanone kandi ari ibihe by'umwuka, ari ibihe by'imibereho n'ubuzima, Imana byose irabishoboye. Ariko nanone twibukiranye ko gusenga no kuzura umwuka wera bizana imbaraga z'Imana zituma tunesha bitugerageza, kandi tukubaha Imana tukagendana nayo. Yesu ashimwe cyane. Nimwakire ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nimuryakire kandi. Yesu ashimwe. Tugiye gusenga rero. Tugiye gusenga Imana, kandi Imana iri kumwe natwe. Aha ni mu nzu yayo. Buri wese afite ibyo yayibwira n'ibyo yayereka.
ariko noneho usaba Imana yiri kuzuza umwuka wera n'imbaraga zayo zogarukeho. Wongere kandi usenga Imana ngo Mana garuye ibihe byiza numva nifuza kugeramo, ubibwira Imana. Reka dusenge, ca bugufi dusenge, ca bugufi dusenga Imana, ca bugufi dusenga Imana, ca bugufi dusenga Imana, ca bugufi, ca bugufi, ca bugufi dusenga Imana. Tugiye gusenga, tugiye gutinda. Umva neza shitubanye mwene data, waba ufite intege nke muri iyi minsi, waba ufite ibigeragezo n'ibibazo bikugarije umutima, bikuvunnye, biguciye intege, urumva yibaza ubuzima bwawe bw'ejo hazaza, uribaza ejo hazaza hawe ntuhabona, uribaza uko wabaho, mibereho ntuyibona, nta kazi, urasenga uti Imana biri hehe, uribaza uti se nzubaka n'urugo, uribaza uti nzishyura. Ni byinshi umuntu abacamo, ashobora kuba ataranyuze mu bushize cyangwa yaranyuze mu bindi bikomeye cyane mugora. Turagusengera mu izina rya Yesu. Uribaza uti se Mana nanjye ko numva citse intege, hari byinshi bingerageza, ukaba warasubiye inyuma. Turagusengera nawe uwumva yuko atagisenga uko yasengaga, akumva za mpano zitagihari. Turagusengera Imana igaruye ibihe byiza muri wowe, kandi ushaka kuzura umwuka wera nawe turamusengera, kuko Imana iri aha ngaha byose irabishoboye. Haguruka tugusengere mu izina rya Yesu. Haguruka tugusengere, wereke Imana ibyifuzo byawe n'ibibazo byawe n'ingorane zawe n'ibikugerageza. Haguruka tugusengere, hano hari Imana ishobora byose, hari Imana ifite imbaraga n'ububasha n'ubushobozi. Haguruka tukwereke Imana, haguruka tugusengere Imana. Imana iguha imbaraga zo kunesha, Imana iguha imbaraga n'ububasha bwo gutsinda ibigeragezo byose biguhagurukira bikurwanya, ari wowe ubwawe, ari umuryango wawe, ari aho ukorera n'ibyo ukora ntibigende. Haguruka tugusengere Imana iguha imbaraga. Haguruka tukwereke Imana, haguruka tugusengere Imana. Haguruka nawe, haguruka nawe. Ni inyungu zawe rega. Erega Imana tuvuga ntabwo ari inyuguti, ntabwo ari Imana y'amagambo, si idini. Twarayibonye uko kwayo n'imbaraga zayo n'ubasha bwayo, ishobora byose, ikemura ibibazo, ikingura imiryango. Imana itanga ubuzima. Haguruka tugusengere nawe, yereke byose byawe. Haguruka tugusengere, Imana igufashe, Imana iguhe umugisha. Wahagurutse tugusengere nawe, tugusengere nawe. Kozi Imana baranga turafatanya kubasengera. Muhaguruke nawe, haguruka nawe tugusengere, haguruka tugusengere, haguruka tugusengere. Erega Imana itanga imbaraga zo kunesha ikibi cyose n'icyaha n'intege nke wagezemo n'ubuzima waciyemo bwagutumye usubira inyuma, ukumva utagihagaze neza. Uwumva twanamusengera akiyunga n'Imana, akumva yanesha ibimugerageza, byamuca intege, byamugusha, ndetse akumva atagihagaze neza. Ngwino tambuka hano, ngwino hano hafi. Kozi Imana bakurambiraho ibiganza bagusengere. Bayo nawe, bayo nawe, bayo nawe, ngwino nawe, ngwino nawe, ngwino nawe. Ngwino tambuka uze hano tugusengere, kuko hari imbaraga zibohora, hari imbaraga zikiza, hari imbaraga zibatura, hari imbaraga zitanga ububasha bwo gutsinda icyaha n'igisa nacyo. Hari imbaraga kandi Imana itanga umuntu akuzura umwuka wera, yari yaracitse intege, yari yarasubiye inyuma, atagisenga, atagikorera Imana, akongera akayikorera. Ngwino nawe, ngwino nawe, ngwino nawe, ngwino nawe, ngwino nawe. Imana ikuzuza umwuka wera ni uyobora umuntu kugira ngo yihane, kugira ngo akizwe, kugira ngo agarukire Imana. Bayo undi wumva twamusengera ku bigeragezo bye asigara ahagaze. Ariko noneho turashaka gusengera abantu bashaka kwegera Imana, bashaka kwegera Imana ngo Imana ibafashe, Imana ibaha imbaraga zo kubohoka, Imana ibaha imbaraga zo gutsinda ibibagerageza byose n'ibyabagushije, bya bindi byose byabashubije inyuma, barasengeraga mu mwuka bakaba baracitse intege. Imana yongera ibuzuza amavuta y'Imana n'imbaraga zayo. Tugiye kubasengera. Umukozi w'Imana buriya agiye kutuyobora gusengera aba bantu ngo Imana ibeze kandi batunganye. Mwami wacu Yesu, turagushimiye cyane ko wemeye kwitanga ugapfa ukazuka, kandi ukanga kudusiga nk'imfubyi, ukohereza umwuka wawe wera kugira ngo atwibutse, atsinda ab'isi, abemeza iby'icyaha, yibutsa abakwizeye igihe nk'iki basubiye inyuma, bagiye mu ntege nke, bafite ibibasinzirije, kugira ngo umwuka yongere akangure, yongere atera inyota, akumbuza abantu kubana nawe no kuba mu bihe byiza. Bashiki bacu na bene data bamaze kumva ubutumwa bwiza, bwibutse izi imbaraga wasigiye abera, bicishije bugufi ko basanze hari byinshi barangariyemo, kandi imitima yabo urayizi. Aho bateshukiye urahazi, aho bagiriye intege nke urahazi, aho Mwami bataye gusabana nawe urabizi. Reka uyu mwanya tubakuzanire kugira ngo amaraso yawe abeza batunganye, ubakureho ikibi cyose,
umugayo wose ubakurweho, kuko umugambi wawe uracyawukomeje. Umugambi wawe wo kubana n'umuntu waremye uracyawukomeje, kandi umugambi wawe wo gutanga imbaraga ku bakwizera uracyawukomeje. Ababeza ubatunganye, abari batarakumenya bakumenye, abacitse intege basubizwemo imbaraga mu izina rya Yesu, kuko ari wadusezeranije kujya utwongeramo intege nshya. Kandi mwami, n'abatarabatizwa mu mwuka wera, turagushimira ko ari wowe ubatizamo, kandi uri isoko nziza, uri isoko nziza. Ukunyweyeho imigezi y'amazi y'ubugingo itemba iva mu nda ye. N'aba turabasengeye, reka mwami imigezi yawe itembe muri bo. Izi mbaraga zibabeho, izi mbaraga zibashoboze kugukurikira, izi mbaraga zibashoboze gutsinda icyaha, izi mbaraga zibashoboze kukubaha, izi mbaraga zibashoboze kuguhamya, kandi imbaraga z'umwuka wera zineshe kandi ziganze ubugingo bwabo n'ubuzima bwabo bwose. Urakoze ko wumvise gusenga mu izina rya Yesu, amen. Amen. Mwaca hariya abadiyakoni bakabafasha nabo muri protokole, muce hariya babafashe. Murakoze. Reka dusengere abantu bose muhaguruke noneho rero. Dusaba imbaraga z'Imana, dusaba umwuka wera, dusengere n'abarwayi, kandi Yesu akiza abarwayi, akiza imitima, akiza imibiri. Nanone kandi bamwe barabahagurutse afite ibigeragezo n'ibibazo bibagoye, tubyereke Imana, kuko iyo Mana yacu niyo twikorera imitwaro n'ibibazo byose duhura nabyo. Reka dusenga Imana. Buri wese wumva akamabwira Imana ye ibyo yumva afite ku mutima, bibwira Imana yawe, kuko ni Imana yumva byose kandi ishobora byose. Kadusenge. Mana, turagushimiye cyane mu izina rya Yesu Kristo. Uri Imana kumwe natwe, uri Imana ikora ibitangaza, uri Imana yo gusenga kwacu, uri Imana ifite imbaraga n'ububasha n'ubushobozi. Dusengeye umuntu wese uhagurutse muri uyu mwanya, Data mwiza, Mana yera, yaba afite uburwayi bw'umubiri, ukiza indwara twarayibonye kandi twarabyumvise. Kiza abarwayi baraha mwami, abari kwa muganga bakize, bari mu ngo zabo bakize barwaye. Nanone kandi ibibazo ni nk'uburwayi nabyo, umuntu ufite ibibazo bimugoye, bimugarije, bimuvunnye, muhe imbaraga mwami wanjye, imbaraga zo kubitsinda no kubitambukamo neza. Wa utegereje mwuka wera w'Imana ngo mubatiza muzeho, wa wundi wacogoye impano z'Imana zikorera muri we, mwongere ububyutse, imbaraga zawe zimuzeho, yongere kumva uri mukingukiye, yongera gusenga uko yasengaga, yongera gukora imirimo yawe uko yayikoraga. Mugaruhe byiza yahoranye, nta bintu bya kera. Urakoze mukunzi wacu kutwumvise, byose tubigusabye cyo gufa imbere yawe, tuguhaye n'amashyi menshi kandi kutwumvise mu izina rya Yesu mukiza wacu, amen. Yanyishyuriye yamyenda. Benaya karibu. Yambabariye ibyaha imbere ya ntebe